Muraho muraho neza nishimiye kongera kugira ngo mbagezeho ibiganiro bitandukanye bijyanye n'ibyunganira ubuzima bwacu. Uwo murimo kuvugana nitwa Nyakarundi Samuel, nkaba ndi umuyobozi w'ikigo Zirumuze. Iki kigo Zirumuze kikaba ari ikigo cyita ku buzima bw'abantu, gikoresha produzi wacu Made in Rwanda, gikoresha imirire, gikoresha uburyo bwose bushoboka bw'ibidukikije kugira ngo amagara yacu abashe kuba mataraga. Ndi impuguke mu buzima rusange, nkaba n'umushakashatsi muri ubwo buryo nababwiraga, kandi nkaba mbimazemo imyaka igera kuri 19. Twahereye mu ntara, ubu turi Kigali, kandi tumaze gufasha abantu benshi tubagira inama, tuhamaha n'amaproduit atandukanye. Ndi umwigisha rero ku bijyanye n'ubuzima, uko aribyo nahuguriwe, nibyo nize no muri kaminuza, ari nayo mpamvu numva ngomba gutanga umusanzu ku baturage kugira ngo babashe kugira ubuzima bwiza bw'inziramuze. Ikigo Zirumuze rero mpagarariye kirifuza kugira ngo kijye kibaha ibiganiro cyane cyane bijyanye n'ibyugarije, ibibazo bijyugarije ubuzima bw'abantu. Aha ngaha turaza kuvuga ku kibazo cya amibe. Amibe zirimo amoko atandukanye. Hari amibe zitwa za dispar, za coli, hari n'izo bita za amibe libre. Izo zose ziratandukanye, ariko iyo tugiye kuganiraho izwi cyane, izahaje isi, izahaje Abanyarwanda, izahaje ibice bitandukanye by'umubumbe w'isi, niyo bita Entamoeba histolytica. Iyo Entamoeba histolytica uburyo igaragara, iri mu bwoko bwa protozoere cyangwa se akarimangingo kamwe kayigize, kandi ikaba ibaho ubuzima bwayo ibukesha ubundi buzima bw'umuntu, ariyo bita parasite. Rero iyi amibe ikaba ifite ukuntu yandura, ikandurira mu mazi, ikandurira mu buryo abantu bashobora kuba bakoresha ibyo kurya bidafite isuku ihagije nk'amasalade, cyangwa se ibiribwa bitasukuwe mu buryo buhagije nk'ibinyobwa, cyane cyane nk'imisuru abantu banywa hanze hirya, inzagwa n'ibiki byose binyobwa biri lokali. Hakaba n'uburyo ushobora gukoresha n'ibikoresho bidafite isuku ihagije, nubwo waba uri muri hoteli ukibaza wenda uti nda ahantu heza, ariko ukaba ufite ikibazo cy'uko aho hantu hashobora kuba hakubeshya, kubera yuko aho hantu mu by'ukuri muri cuisine hariya mu kiko ni kitchen ikaba idatunganye ku buryo ushobora kuba wakandura amibe. Icyo nababwira cyo ni uko iyi amibe yafashe intera ndende kandi ifata ibihugu bitandukanye byo ku isi, kandi iyi amibe ni indiririzi yica abantu benshi mu bihugu biteye imbere bitari byatera imbere. Ndavuga ibihugu bikiri mu nzira y'amajyambere, cyane cyane biri ku mugabane mu gice cya tropical, igice cya tropique nuvuga hagati mu isi mo hagati, ariko no mu bindi bice bitandukanye uzasanga iyi amibe ifata abantu benshi cyane, aho usanga hagati y'ibihumbi ijana n'ibihumbi 400 kugeza kuri 500, ndetse ukurikije raporo y'umuryango mpuzamahanga wita ku buzima OMS urimo bitangwa muri uyu munsi, abantu benshi muri uwo mugabane bapfa bazize amibe yo mu rwego bwa Entamoeba histolytica. Entamoeba histolytica kandi ikaba yiganje cyane cyane muri ibi bihugu nk'uko nabivugaga, kandi ibi bihugu benshi bakaba badafite imiti ihagije cyangwa se imiti ishobora gukemura icyo kibazo mu buryo bwa burundu, kubera yuko hari ubwo igeraho ikihinuza ikiremwamo udukonoshwa bita kiste, aho ushobora gusanga umuntu ashobora kuba yayivuza igihe itaragera kuri urwo rwego agakira, ariko ataba yamaze kugera kuri urwo rwego ruri hejuru ugasanga umuntu ntashobora gukira. Icyo rero twasanze ari ikibazo gikomeye. Iyo urebye abantu bivugwa yuko bicwa n'iyo ndwara ya amibe ni umubare munini cyane, ku buryo OMS umuryango mpuzamahanga wita ku buzima wemeza yuko abantu 10% bashobora gupfa buri munsi, nk'uko tubisanga ku mbuga zitandukanye zibivuga. Kandi dusanga yuko iyi ndwara ya amibe ishobora kuba yica abantu iri ku rwego rwa gatatu ugereranije n'izo bita bilharziose hamwe na paludisme cyangwa se malaria. Ese twamenya dute ko iyi ndwara yaba yarakwiye mu bihugu bitandukanye? Reka turebe amashusho mubona aha ngaha ari buze kubereka ahantu amibe igejeje iyi si, kandi
ikaba imerewe nabi mu byukuri ikeneye kugira ngo itabarwe kubera yuko ari indwara idashyirwamo n'imbaraga cyane cyane yuko hara urwego igera mu gasanga kwivura bigorana kubera ko iyo yamaze kwirema ibyo bita kiste kiste dentamoeba historitica iyo ayo makiste ayo masist kugira ngo ave mu mubiri hirya no hino nko tuzagenda tubisobanura biragoye cyane kuri iyi karte rero nkuko muyibona muri buze kubona ko hari amabara atandukanye agaragaza ku mugabane w'isi urasanga ibara ry'umweru aho usanga aho ngaho bigaragara kwa mibita hagera rwose ibyo nibihugu byateye imbere mu buryo buhambaye aho umwanda bamaze kuserezerera cyangwa se isuku nkeye uraza kubona ko hari ubundi mu irindi bara rigiye kuba icyatsi kibisi ririya bara bigaragaza ko bake cyane mu buryo butunguranye bashobora kuba bahura n'icyo kibazo cya amibe uraza kubona none ibara ry'umuhondo ibara ry'umuhondo rigaragara ko hari abantu bamwe bashobora kurwara iyi ndwara ya amibe abandi bakaba batayirwara twagera noneho ku ibara ry'umutuku ari naryo ryiganje hariya nkuko muribona ho bigaragara ko ariho amibe yiganje mu buryo bufatika muraza kubona yuko kuri ikarita Afrika yose rwose wa bigaragara yuko nta hasigaye iyo urebye muri Amerika y'Amajyepfo niko bimeze Asia y'Amajyepfo niko bimeze uzasanga ndetse no muri za Antarctic ha hose hari bibazo bikomeye kuri amibe yugarije isi yacu rero nkabangira ngo mbabwire yuko uburyo amibe yandura abantu bakwiye kubimenya kandi bakamenya yuko amibe kugira ngo umenye kuyirwaye nta kindi ukoresha keretse kujya kwa muganga jya kwa muganga kwa muganga bafite laboratoire bazagupima bazaguha imiti yo kukuvura amibe kandi nibaguha imiti yo kuvura amibe uzakira ariko birashoboka yuko wagera ku rwego amibe ishobora kuba itakira cyangwa se yarageze ku rwego rwo hejuru twebwe nk'abashakashatsi bakora made in Rwanda bifuza yuko ubuzima bw'abanyarwanda ubuzima bw'abatuye isi aho bishoboka tuzahageza ubushobozi tukabasha kubona icyashoboka kugira ngo abanyarwanda babashe cyangwa se abanyamahanga babashe kunganirwa bakire iyi iki kibazo cya amibe kimaze kuzahaza isi cyane twafashe ya mbere kugira ngo dukore produit kandi iyi produit imaze kubaka amateka ku bantu bamaze gukira ku buryo uyu munsi iyi produit mubona irahangaha iyi produit irahangaha ikozwe mu buryo bw'ibinini iyi ngiyi iragenda igasanga izo bita kiste dentamoeba historitica cyangwa system of antamoeba yamaze kugera no mu bwonko no mu bice bitandukanye bw'umubiri kandi abantu bagakira tugira na produit nayo ikozwe mu buryo bw'amazi iyi nayo irayihashya uhereye mu mwaka w'ibihumbi bibiri na karindwi ubu ndibaza ko imyaka iri kurenga 13 cyangwa sigaramo twabashije gufasha abantu benshi kandi birabafasha uyu munsi bamerewe neza esanma amibe yo nubwo twavuze ngo yandurira mu buryo bwo kunywa cyangwa binyuze mu kanwa bwaba ariko buryo bwonyine amibe yaba yakwanduriramo oya ahubwo amibe igira ubugome bukomeye kuko iyo amaze kugera no muri ya mitsi twa dukonoshwa tumeze nk'udusenyi niko natugereranya twamaze kwinjira mu mubiri w'umuntu uko igenda yinjira mu mitsi itandukanye aho tuzagenda dusobanura uburyo igenda igera mu mubiri uzasanga ko izagenda kagera no mu gice kigize imyanya y'ibanga y'abagabo hanyuma habaho imibonano idakingiye akaba yayanduza na mugenzi we cyangwa se umugore we aha rero ni uburyo abantu benshi batazi ariko twacukumbuye siyanse yemera yuko amibe yandurira mu mibonano mpuzabitsina mu gihe uwayanduye ari umugabo kandi amaze igihe kirekire afite icyo kibazo hanyuma akaba ataragikize reka rero tubashimire kubwo uyu mwanya mwaduhaye kugira ngo tubashe kubaha serivisi yo kubahugura cyangwa se kubashishikariza kumenya niba urwaye amibe cyangwa niba utayirwaye kugira ngo ubimenye nta yindi nzira keretse ibimenyetso tuzagenda tubamenyesha cyangwa se ukaba ushobora kujya kwa muganga ufite ibimenyetso byihariye cyangwa se bishobora kuba bitasobanuka neza muganga akaba ari wemera cyangwa se agasobanura mu buryo bwemejwe cyangwa se siyanse yemera bwo kumenya ngo ufite ikibazo cya amibe hanyuma ufata imiti ariko niba binaniranye
iyi produit yacu y'umwimerere nayo irashoboye ishobora kukunganira kuko ntabwo ari umuti ushobora kuvuga ngo urimo produit chimique cyangwa se chemicals ibintu by'ubutabire oya ahubwo ni bikomoka mu bidukikije bishobora kukunganira ukabayikoresha ari ukwikingira ukayikoresha ari ugukosora cyangwa se abana kurenze ugakira uramutse ubikoresheje reka mbashimire kandi mbifurize ubuzima buzira amibe yo mu bwoko bwa Entamoeba Histolytica yugarije isi abanyarwanda dukwiye kugira amagara mazima kugira ngo dukorere imiryango yacu kandi dukorere n'igihugu cyacu murakoze